dutangiye episode ya 10 kuri Love and Sword. Ndacyari binagura cyane bisanzwe. Bwira mugenzi wawe nabwire mugenzi we ko biri kubera ku gasobanuye times.com. Love and Sword. Gace genda waturutse mu muriro hangana n'ibyo bigoye byose kugira ngo igendo ryanjye rizamfate. Ce mu rugendo rutoroshye nambaye udatinya nk'ingabo indengera ca mu bikomeye zanyura mu mwijima ariko ntuma izina ryanjye rishashagirana ntago nzatuma imbaraga zanjye zipfa ubusa. Gace bucece. Love and Sword, Love and Sword. Chase the past, chase the past. Ngo ni chase the past, chase the past. 秋的风手浪小心快呀 Mana we. Love and Sword bakavanye mu gatabo ka Chen Changmei kitwa Sleeping Beside Yanshao episode ni ikibazo gikomeye cyane. Ikindi gufatwa kwanjye gufatwa na Shen Zuyitian nabyo ni ikindi ibi nibyo ndakoze mbere yuko Shen Zuyitian ntazapfa. Filime iraha hari igihe ujya kwihorera ugasanga uri muri ihekura buri akantu ko kwihorana nako rimwe na rimwe ntago ari keza kuko n'uruziga rudashira. Episode ya 10 nuko igenze ntimucikwe na 11 bibutsa ko ni ku gasobanuye times.com. Imana barinde. Ciao ciao. Hasta la vista. 哎呀，如此的美吗？路漫漫，人生只一场。到结论，人是烂。